w'umuhondo mpuzakuba yegukanye agace ka karindwi ku ituro ry'u Rwanda. Turagushimiye cyane Rugango Raxel, komeza dukurikiranire. Murakoze namwe byiza. Hanyuma etape mu kuri njyewe pe umubiri wanjye wabaye down kandi ngo kuforce umubiri cyane si sawa, kubera yuko ejo twakoze ibirometero birebire bivunanye, kabone ko njyewe nanabanze nyine indi na breakaway, ariko umubiri wageze aho ngaho numva urabyanze imbaraga zirashize. Nahise mvugira muri radio mbwira coach yuko umubiri wanjye ubyanze, umubiri wagiye kubibaye ngombwa yuko ntabasha gukomeza isiganwa. Mvuyemo tugeze ku birometero 110 numva twari turi kuri hafi iyo tugiye kujya kuri base, kuko numva ariho pilote yamfatiye. Ntabwo mvuga ngo nakoresheje imbaraga nyinshi, mu by'ukuri nta umubiri n'ubusa, umubiri n'ubusa ari igihe ukoresha ibyo utagusabye bikaba ngombwa yuko uwo bwawe uhita uguteka ikibyo ukora. Mu by'ukuri nari ndi breakaway yewe nabafashaga neza 100%, ariko hari aho byageze mu mubiri ugiye umanuka witonze, igihe umanuka umanuka bitambye yora ndavuga ati singiye kugwa hejuru y'igare, kandi ngo forosa ku igare ni bica no gukata ikorosi simenye ko narigezemo, ugasanga mbaje ko wanagwa kandi nta amahejo ne ndimo guharanira muri aka kanya. Ntabwo ari kuvuga ko etape yaturenze, ahubwo isiganwa ryarazamutse cyane ku rwego ruri hejuru. Ndateze namwe mugenda mubibona, mugenda inyuma y'ikinyambere y'abakinnyi mugenda uko mubibona, uwambaye mayo umunsi wikomezanyeje, uwiyambaye ejo si wikomezanya, ni kigaragaza urwego isiganwa risigaye ririho. Mu by'ukuri rero natwe nta nimukatuvewe tubaye ibyo dufite, ntabwo twajya kubaye ibyo tudafite, nyirumva ntacyo dufite, icyo dufite nicyo tubaye. Muri ibyo byose nta na kimwe kibuze, ahubwo twe ubwacu nitwe dukwiye kumenya ibyo dukwiriye gukora. Nta byinshi tuba twigiyemo aha ngaha, tukagenda tukajya kubishyira mu bikorwa kugira ngo ikindi gihe nikigera basi bazasange natwe hari ikintu twazamuyeho bitari nka mbere mu gihe cyashize. Jerome se nashaka gukomeza kuguma muri top 10, nagerageje no gukomeza kurangiza ni porato, kuba ngumye muri top 10 ni ibintu byiza kuri njye. Nari buze oya njye byari nsabe kuguma muri top, kuguma mu guma na porato nyine n'abakinnyi duhanganye, ngira ko ibihe byanjye bitubiri inyuma byaba byiza nkigira imbere. Twagera ku mwanga ku murongo nkagerageza gusprinta ariko ntabwo byakunze. Nava muri akintu mpamfasha, ariko ndi kumwe n'umunyarwanda muri ino porote y'abantu 70 muri kuvugana biba ari byiza, gusa mfite ekipi iri kumfasha rero nta kibazo kuri njyewe. Ni bibi kuba bavuyemo, urumva hari aho nabakenera gukiza, ubu ngubu ekipi yagiye kumfasha nta kibazo. Ntabwo nahita mvuga ngo byashoboka, gusa kubera ko njyewe nshaka kurangiza muri top 10 ejo nzagerageza mugihe ndangizanye ni poroto ndebe ko amasogo nayo adasubira inyuma ku etape ya nyuma, nagerageza nkakora akambara amayojoni, gusa ubu ngubu hari igihe nshobora gushaka kurwanira amayojoni ugasanga na top 10 turayibuze. Abakinnyi bose bari mu Rwanda, abakinnyi bose b'abanyarwanda babashije kubona amahirwe yo gukina Tour du Rwanda bose barakomeye, ntabwo nta mukinnyi wakina Tour du Rwanda akomeye. So twese ntabwo navuga ngo niba bayo bakomeye cyane, twese turakomeye, nta mukinnyi wakomeye. Gushaka gusanga uno mwaka bitamugendekeye neza, gusa wenda bitabuze. Ce n'est pas possible.